Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga Ziyanga ubwo ari kumwe na musaza w'umukobwa, ari we nyine Wanga. Arimo aramubwira ati: "We ngufitiye deal." Umuhungu nawe yaravuze ati: "Reka ngende mbitekerezeho, ndaza kuba nakumenyesha ukuntu ibintu turi buze kuba twabikurikirana." Undi nawe yaramubwiye ati: "Urugendo rwiza." Itayari undi ni uko nguko yahise agenda. Naho ngaho twari tumaze kuba twasoreza. Itayari Jiyawo Jiyawo nawe ni uko nguko yahise agera aho ngaho, nubwo buryo yari arimo ariyiziramo, nta bintu byinshi byo gupanika ngo akore ibintu nk'umuntu nyine utabizi. We ibyo akora arabizi, ibyo akora aba abizi we. Ubwo niko yaje, ndetse umuhungu nawe atangira kuba yamubwira ati: "Wamubonye se?" Ibintu tuba turimo turagenda tubikurikirana gake gake, pole pole. Ubwo aho ku rundi ruhande barimo baratwereka ndi Emisitarini ndetse n'umukobwa Siyawo, ubwo cyangwa se Sini. Idore nuko nguko bari kumwe, yatangiye kuba yamubwira ati: "None se hari ikintu wambwira kuri uriya muterankunga bita Yi? Hari ikintu waba umuziho, ko yatsindiye nyine, yatsindiye isoko akaba yampaye akazi? Hari ikintu waba umuziho kirenze? Imbwira, kuko yampaye akazi." Undi agatangira kuba yamubwira ati: "Oya, wibishidikanyaho, nta kintu na kimwe namuburanyaho cyangwa se namushidikanyaho. Uriya ndamwizeye ibyaha atari cyane. Njye uriya ndamwizeye cyane. Kuba watsindiye kuba wakorana nawe ni amahirwe ya hatari cyangwa se ni amahirwe ya danger. Njye nta kintu na kimwe namunenga, uriya ndamuzi neza cyane." Ubwo ni uko umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Bya nyabyo, mbega byiza, ni byiza cyane kuba umbwiyeho amakuru, ndabikunze." N'umusore nawe agatangira kuba yamubwira ati: "Oya, nta mpamvu yo kuba wanshimira." Ubwo agatangira kuba yagenda amukoraho cyane gake gake, agatangira kuba yamubwira ati: "Kabisa kabisa, urimo urasa nka zino ndabyo ziri hariya inyuma. Ni ukuri sinakubeshya, ukuntu urimo uragaragara sinakubeshya." Umukobwa nawe agatangira ati: "Yigo se, ni gute umuntu asa nk'indabyo?" Ubwo ni mu mutima, ariko umusore nyine arimo aramubwira ngo arimo aragaragara nk'indabyo. Ni uko nguko nawe yamanutse gake gake, atangira kuba yamubwira ati: "Reka nkwereke ukuntu indabyo ziba zisa." Itayari reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Ubwo umusore ni uko nguko yamanutse gake gake, n'umuhungu nako n'umukobwa bose batangira kuba bagwa mu kantu gake gake. Dore ni uko nguko ibintu byagiye bigenda. Itayaru nawe undebere, dore ibintu urwego barimo barabishyiraho, dore ahantu barimo barabishyira. Umukobwa ndetse n'umusore ibintu barimo barabishyira ku rundi rwego gake gake. Dore ni uko nguko umukobwa ndetse n'umuhungu bibiri mu byabo. Ubwo ni uko nguko hari uwahise ahagera, yaje ariho arahamagara ati: "Miss we." Ariko abona arabarogoye, atangira kuba yavuga ati: "Munyihanganire, ntari mbe nagenda." Ubwo agiye kuba yakata, undi yese amubwira ati: "None se kubera iki ugiye utavuze icyari kikugenza cyangwa se icyari kikuzanye?" Nawe atangira kuba yakigarura ati: "Harya hari ibyari binzanye." Ubwo nuko nyine ababonye bibereye mu byabo, yaragarutse atangira kuba yavuga ati: "Miss we, none se nyine hari ikintu nshaka kuba nakubwira, hari ikintu nari nje kuba nakumenyesha. Hariya mu gikoni ibintu nyine byari bimeze neza. None se tubategure na ka cyayi? Mumbwire rwose, idushyireho n'inkoko, ibintu bibe byagenda neza, tubashyirireho." Ubwo nyine yaje arimo arabaza ubusa, kandi nyine arabatengushye nyine ibintu bari bibereyemo. Rero yatangiye kuba yababaza ati: "Se mbashyireho icyayi ndetse n'inkoko?" Undi yatangiye kuba yabaza ati: "Niko Miss we, itushyireho agaki se? Wumva wagerageza kuba wakubita ukaba wakarya, idushyireho agaki?" Ubwo umukobwa ndetse n'umusore bari aho ngaho, undi yaravuze ati: "Ntari biba ugiye, turaza kuba twakumenyesha mu nyuma. We turaza kuba twakumenyesha ikintu turi buze kuba twakenera kuba twarya." Undi nawe agatangira ati: "Yigo, ntaribe, reka mbe nagenda, kandi musigare neza, reka mbe nagenda." Itayari dore ni uko nguko umugabo nyine yahise yerekera, ariko nyine ibintu by'amasoni ibiba byamukubise, byamukubise, byamutsindagiye. Ni uko nguko yahise agenda, umukobwa nawe ndetse asigarana n'umusore, ariko nyine barimo bararebana. Umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Miss we, none." Agatangira kuba yavuga ati: "None se ubu nanjye sinagendara? Ubu nanjye sinakerekera nkagenda? Reka mbe nagenda." Umukobwa niko yahise avuga ati: "Reka nanjye ngende." Yaragiye, ariko umusore yaravuze ati: "Se wagenda gutyo? Hoya hoya, ntabwo ari uko nguko wagenda. Reka mbanze nkwereke akantu gatoya, reka mbanze nkwereke icyatumye imbwa itamera amahembe." Ubwo niko yagiye kuba yamwereka, umukobwa nawe aravuga ati: "Reka ntunure ndebe." Itayari dore iminwa ni uko nguko yahuye, dore ni uko nguko bacakiranye, ikamata bizu, ikamata chini. Tayari dore ibyabo ni uko nguko barimo baragenda babikora pole pole, gake gake. Umukobwa ndetse n'umusore ibyabo ni urwo rwego babishyizeho. Tayari dore ni uko nguko ibintu birimo biragenda. Umusore ndetse n'umukobwa ukamenya ko ibintu byabo byose barimo barabishyira ku rundi rwego, bakabishyira kure cyane. Waza ubabaza iki? Waza ubabwira iki? Nta kintu na kimwe wababwira. Tayari bagiyeho, ibintu barabikora. Umukobwa w'Umurundi ni uko nguko umuti yawutanze gake gake. Ubwo ngubwo barimo baratwereka imodoka aho ngaho irimo irahagera, cyangwa se irimo iraparika aho ngaho. Irimo nde? Mr Lin ni aho ngaho yibereye. Tayari Nayisini nawe ni aha ngaha aratangira kuba yavuga: "Turakoze cyane kuba wamparika aha ngaha cyangwa wanzana hano mu kazi. Ni ukuri ndagushimiye cyane kuba umpaye lift nyine ukanzana hano ku kazi, ndabigushimiye cyane." N'undi nawe agatangira ati: "Cyane se, nta kibazo, nuba uri mu kazi uze kuba wanyandikira, nuramuka uri mu kazi nyine nugeramo uze kuba wanyandikira." Umukobwa nawe yaravuze ati: "Nta ribi, nta ribi." Umusore nawe atangira kuba yavuga ati: "Ndaba ngutegerereje aha ngaha, uze kuba wabikora." N'undi nawe agatangira ati: "Nta ribi, ibyo ndabikora nk'uko ubimbwiye." Ubwo niko yagiye agiye gufungura imodoka, ariko imodoka iraborotse. Igisore niba kiyifungiye iki? Ubwo niko umukobwa yarebye ati: "Ni iki se eko wafunze?" Undi agatangira ati: "Se buno nta kintu wibagiwe ra? Ishyiraho kashe hano, iteraho kashe kugira ngo urugi rufunguke." Umukobwa nawe nyine baramubwiye ati kugira ngo ufunguke cyangwa se urugi rufunguke nuko uteraho kashe. Nawe yese ayidomekaho. Tayari ahita avuga ati: "Ngaha ntari, reka ngende." Umusore nawe akamureba utyo avuga ati: "Mama we, mbega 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 byiza!" Dore ni uko nguko yagiye. Umusore nawe arareba gake gake. Dore noneho aho ngaho hari ibyapa barimo baramanika, abantu ni abantu barimo barasakuza. Ntumbaze ngo ni bande barimo barasakuza. Tayari itangazamakuru ndetse na musaza wa Sini bose barahangaha. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Ndarwaye, ndarwaye. Ibi byose byakozwe na Wanga Sini, nta kintu na kimwe amariye cyangwa se nta kintu na kimwe amariye kuko ni umukobwa w'indashima." Ubwo ni uko nguko nyine arimo aravuga ngo Wanga Siyawo ariwe wa mukobwa nyine yareze. Ubwo ngubwo yabonye umuryango, yatangiye kuba yavuga ati: "Arimo arashaka ko napfa, ikintu arimo arifuza ni uko ngewe nagapfuye." Umugore arimo aravuga ngo umwana we cyangwa se umwe yareze ngo arimo arifuza ko yagapfuye. Ese agamije iki, ko noneho n'itangazamakuru riri aha ngaha barimo barafotora? Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati: "Ndabinginze banyamakuru, mumfashe kuko murabona ndashaje, nta kintu na kimwe nakora, sinanashobora no kuba nagenda ngo nihigire, ariko ibintu byankomereye, ibintu byankomeranye." Ubwo niko yatangiye nyine kuba yagenda arimo arataka cyane, avuza induru. Ubwo yahamagaje itangazamakuru, yamanitse ibyapa aho ngaho, agatangira ati: "Ni ukuri buri umwe wese yadufasha, nimudufashe, mudufashe." Dore umugore yatangiye kuba yajya mu itangazamakuru ari kumwe n'umuhungu we, agatangira ati: "Mama wanjye arababaje cyane, ariko ikintu gitangaje yareze mushiki wanjye, ariko mushiki wanjye na n'ubu nta kintu na kimwe yamufasha, kandi arimo arinjiza amafaranga menshi afatika, ariko nta kintu na kimwe arimo aramufasha. Yaramutereranye. Ikintu cyonyine yatubwiye ni uko nyine nta kintu na kimwe azigera adufasha." Na n'ubu ngubu turimo turibaza ati: "Se ni ukubera iki atarimo aratwitaho, cyangwa se ni gute atarimo aradufasha?" N'undi agatangira ati: "Mwana wanjye wowe, abantu bararakaye, bararakaye. Ntabwo nyine abantu baba bifuza ko mwabana mu buzima nyine bwiza, baba bumva mwahora hasi." N'undi agatangira ati: "Se koko mama, nibyo, nanjye nkibaza impamvu mushiki wanjye amakosa yose yakayakoze, nkagira ngo ni indashima, naho ni ubugome bahagaze cyangwa se ni ubugome bafite. Mbega none se ni ukubera icyo atatwitayeho koko?" Dore noneho gutangira kuba bakiriza, ibagiyeho batangira kuba bakiriza. Abanyamakuru ba Ndahiro bose barahageze, abandi batangira kuba bagenda bavuga ati: "Ni indashima." Ubwo barimo baravuga ni Wanga esi yawe cyangwa se Sini ye Sini. Ubwo niko nyine abandi batangiye kuba bavuga ati: "Dore, dore umuwo turimo turavuga, buri umwe wese namurebe, ni uyu nguyu, niwe mukobwa w'indashima turimo turavuga." Ubwo bose batangiye kuba bavuga ati: "N'uyu." Iyi none inkuru yaryoshye. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Mwibuke ino sura, muyibuke, dore n'uyu nguyu." Dore undi yiziye mu kazi, bamuteye kuri kampani, ni uko nguko yahageze. Ubwo abanyamakuru nabo barimo baragenda bitarira inkuru. Umwe yahise amubona, atangira kuba yavuga ati: "Si uriya Wanga barimo baravuga siyawora? Ntago ari uriya?" Undi nawe ni uko nguko yaje gake gake, abandi barimo barafotora. Yatangiye kuba yamubwira ati: "Niko Wanga Tiyana we, urimo urakora icyanga? Mwahagaritse ibyo bintu murimo murateza aha ngaha?" Ese ibi bintu murimo murakora, murimo murabona ari byiza? Ese mugamije iki? Mushaka iki? Ni igiki mushaka kuba mwanyicira izina? Undi agatangira ati: "Mushiki wanjye we, none se kuki ushaka ko twarekera kuba twateza ibibazo kandi ari we wabitangiye? Kubera icyo ushaka ko wareka ko nyine washaka ko durekera guteza ibibazo kandi ari we wabitangije? Mama ararwaye, ndetse muganga yamubwiye ko ukwezi gutaha natabasha kuba yakitabwaho ntabwo azaba akiri kuri ino si iya Rurema. Naho wowe uri aho ngaho urimo uridagadura, urimo uridagadura." Undi agatangira kuba yavuga ati: "None se kubera iki mutarekera bino bintu murimo murakora? Basi muze njye kuba nabereka ukuntu wenda mama wawe yaza kuba yamera neza. Imuze tujye hariya. Ese ubundi arwaye ibyahehe, ko ari ukugira ngo munyicire izina? Arwaye byahehe?" Undi agatangira ati: "Nuko yigo ikuba muvandimwe wabikubwiye, ntabwo urimo urabyumva, ahubwo urimo urashaka kuba wateza ibibazo, ahubwo ari wowe idore uri aho ngaho." Nuko nguko zanga ari aho. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "None umuvandimwe wawe mu rwego rwo kwitanga agiye kuba yagurisha impyiko kugira ngo nze kuba nabona amafaranga. None ibyo ngibyo nibyo bigushimishije?" Undi agatangira ngo: "Kuba yagurisha impyiko? Agurisha izihe mpyiko se? Mwagabanyije iyo mikino murimo murakina aha ngaha? Ibyo byose ni imikino murimo murakina aha ngaha." Ubwo umukobwa nyine ntabwo abizera rero, niko yatangiye kuba yavuga ati: "Se nta soni mufite? Ubu murumva nyine nta soni mufite? Itangazamakuru riri aho ngaho." Gake gake undi agatangira ati: "Ariko ni wowe mukobwa wenyine mfite, niwe wagatinyutse kuba wambwira ibyo bintu. Ese kubera icyo udatekereza, cyangwa se kubera icyo udatekereza kuri ibyo bintu ndimo ndakubwira? Ese basi ntabwo ntekerezaho, niyo mpamvu urimo urashaka kuba wamparabika imbere ya hano? Umuvandimwe wawe arimo arabikubwira. Ndabizi n'ubundi ntabwo dukunda njye n'umuvandimwe wawe, niyo mpamvu urimo urumva ko urimo uradufata neza, kandi ibi byose ni ibintu biba." Abandi batangiye kuba bavuga ati: "Wa nyamaswa we!" Ibyatsi barabimuteye, umukobwa batangira kuba bamutera ibyatsi. Tayari tayari, gake gake bose batangiye kuba bavuga ati: "Wa nyamaswa we, indashima, wa mukobwa we, indashima gusa." Abanyamakuru nyine bagiyeho batera ibyatsi umukobwa wari wahise ahagera n'indi ni Mistarini. Yatangiye kuba yahagera, akareba ukuntu barimo barahohotera umukobwa, agatangira kuba yabareba bose. Ubwo dore muvandimwe w'umukobwa nawe ari aho ngaho nyine, bapanze imipangu, ariko twabonye bayifatanyije nande? Na Zanga. Umuhungu yatangiye kuba yavuga: "Tumeze neza." Undi ati: "Reka reka, nta kumera neza, ntako nta kumera neza." Umusore ni uko nguko yarebye, kwitegereza neza nyine, arabareba, arabareba ba nyirabayazana. Ni uko nguko yabarebye. Cameraman nawe ati: "Mumere neza tubafotore." Aho ngaho hari uwabibonye, yahise yirukanka cyane, ntumbaze ngo yirukankijwe n'iki. Gake gake yahise yirukanka, cyangwa se ahita yigendera, niba atirukanse nyine aragiye. Itangazamakuru naryo rirareba ati: "Bino ni ibiki?" Umukobwa nawe ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Ni ibiki?" Abandi nabo bakavuga ati: "Nariya se ni amakuru?" Ubwo aho ngaho dore uhari ninde? Nawe yahise yirukanka, Zanga yahise yirukanka cyane, tayari arirukanka, arirukanka. Ubwo ni uko nguko Mister nawe yirukankanye wa mugabo abonye arimo aragenda, yaje arimo aramwirukankaho. Niba baziranye, niba bataziranye, ntumbaze. Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Ntunkubite, ntunkubite, njye nta bibazo ndimo ndashaka kuba nateza, njye nta bibazo nshaka kuba nateza, ntunkubite, ntunkubite wa mugabo we uri aho ngaho, ntumbaze ngo ninde." Undi yatangiye kuba yamubaza ati: "Ninde urinde nako ikubera icyo mbonye ukirukanka, wa musore we?" Undi agatangira ati: "Ngende umuntu uri aho ngaho, nta kintu na kimwe mvuze, ni nk'uko nanjye ndi kubabona ari ubwa mbere, rero nanjye ndi umuntu uri aho ngaho, nta kintu na kimwe mvuze." Umukobwa ni uko nguko yahise ahagera, ahagera muri ubwo buryo. Umugabo nawe yahise akirekura, aravuga ati: "Genda wakikoryewe, genda gapfe." Ubwo niko nyine yarekuye uwo mugabo, amubwira ati: "Genda, ava aha ngaha." Undi nawe yahise yirukanka arigendera. Ariko nyine Wanga nawe yigeze aha ngaha, atangira kuba yavuga ati: "None se uwo nari mbonye, cyangwa se yatubonye nawe n'ubundi, nawe yatubonye, kandi urimo urabyisha inyuma ndamuzi, niwe ndamuzi, niwe ubyisha inyuma nyine." Umukobwa niko yatangiye kuba yavuga, agatangira ati: "Iki?" Ubwo n'irini yatangiye kuba yamubaza ati: "Ngo uvuze? None se ushatse kuba wavuga ko Zanga Honga ariwe uri biri inyuma, cyangwa se niwe ubiri inyuma?" Umukobwa nyine nawe ntiyabihakana, yatangiye nyine kuba yavuga ati: "Niwe." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Noneho kino gihe tugezemo ni igihe gikomeye, igihe tugezemo ni igihe gikomeye. None se bino bintu babipanze gute? Ibi bintu babipanze gute?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Nshaka kuba nabimenya, ariko ndabanza nze kuba nakibariza, nshaka kuba nabanza kuba namubaza, ngomba kuba nabimenya, ariko ngomba kuba nabanza. Kuba namubaza, ntumbaze ngo ninde ari buze kuba yabaza ku byo ashaka kuba yamenya, ngo arabanza aze kuba yamenya. Tayari, dore uri aho ngaho ninde? Ni musaza we. Ubwo ni uko nguko arimo arareba inzu aho umukobwa arimo arakora, agatangira ati: "Wow, mbega mbega!" Undi yarabitegereje, arabareba, areba bano batindi bose b'iwabo, arabitegereza. Ni abantu nyine batanyurwa. Ubwo ndetse uwo nguwo ni mama we wamureze ndetse na musaza we. Dore ni uko nguko bose bari aho ngaho, agatangira kuba yavuga ati: "Mbega mbega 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 iki gikampani we, mbega ahantu, mbega ahantu!" Bose nyine burabona ko batwawe. Batangiye kuba mubaza ati: "Niko wanga si yawe we, none se ni gute bino bintu ubasha kuba wabimanaginga mu kiganza cyawe cyangwa kuba wabikontorora? Ni gute ubasha bino bintu kuba wabijera?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Rega ibi byose ni amafaranga abikora, nta kintu kidakorwa n'amafaranga. Ahubwo ni amafaranga angahe murimo murashaka nonaha mbe nayabakubita?" Umukobwa nyine yatangiye kuba yababwira ati: "Mushaka amafaranga angahe mbe nayabaha?" Undi nawe agatangira ati: "Amafaranga?" Niko wanga si yawe we, urimo uravuga ngo amafaranga ni itubwire, ugiye kuba wagura ubuzima bwacu? Nyumvira nyine niba abantu bakunda amafaranga. Undi agatangira ati: "Ni ukuri ngiye ndimo ndashaka amafaranga menshi cyane ku buryo myakubwiye n'ubundi utayabona. Rero ndi gushaka amafaranga menshi." Nyumvira ikigoryi, barakibwira ngo gishaka amafaranga angahe, kikavuga ngo ni menshi gishaka, ukagira ngo cyayakoreye, kandi nayo bagiye kuba bamuhereza. Undi agatangira ati: "Mbega mbega ino ofisi cyangwa se hano hantu ukorera ndahakunze cyane, kereka uwahampa, ngiye nahakunze cyane. None se ahubwo wahaye umuvandimwe wawe akazi, iko ari byo byaba byiza kugira ngo umuhereze amafaranga?" Undi agatangira atari kuza uko ari byo, ibyo bintu urimo uravuga nibyo, ngiye ndabikunze, cyangwa se nicyo kintu numva cyaba ari cyiza. Ngiye nyihera akazi, nicyo kintu numva rwose nashobora kuba nakora. Kandi ariko ntumpereze akazi kavunanye." Nyumvira ikigoryi nyine, agatangira ati: "Basi wenda umpaye nk'amafaranga nkajya mpembwa nk'30,000 kugeza ku 50,000 ku kwezi, ibyo bintu rwose byaba ari byo. Ikwanza niko tugiye kuba twabyanzura, ibyo bintu niko bigomba kuba byagenda." Unyumvire nyine abantu b'iwabo. Umukobwa agatangira ati: "Niko wangatiya nawe, ese ibyo bintu urakeka ko ndibuze kuba nabyemera? Urakeka ko ibyo bintu ngiye kuba nabyemera cyangwa ndabihakana?" Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Iki ngo kubyemera cyangwa kubihakana? None se urumva ari iki kindi kigomba kuba cyakurikiraho? Ni ukubyemera, ni ukubyemera. Ikintu ugomba kuba wakurikizaho ni ukubyemera." N'undi nawe agatangira ati: "Umuhungu wanjye ibyo arimo aravuga niko bigomba kuba byagenda. Byemere, byemere, niko bigomba kuba byagenda, yewe ibyemere, byemere." Umukobwa nyine akabyumva, agatangira kuba yavuga ati: "Byemere," cyangwa se mama we amubwira ati: "Byemere, ibyemere, byemere. Ahubwo se nta kuntu wamugira nka manager? Nta kuntu wamugira nka manager?" Undi agatangira ati: "Yigo, yigo, ibyo bintu urimo uravuga nibyo, nta kibazo, reka nze kuba nabyigaho. Ibyo bintu murimo murasaba, reka nze kuba nabyigaho. Hari icyo bitwaye se?" Noneho mama we agatangira kuba yavuga ati: "Rigo, ugomba kuba wabyigaho, kuko urabona musaza wawe akeneye imodoka ya BMW, si byo se? Wenda akaba ariko yagura cyangwa akaba ariko wamugurira." N'undi nawe agatangira ati: "BMW 7 wenda niyo yaba ari nziza." Na mama agatangira ati: "Yego kabisa kabisa, ibyo nibyo turimo turashaka. Kandi akeneye n'inzu, musaza wawe akeneye n'inzu. Urabyumva ko nyine akeneye no kuba yashaka umugore. Ibyo byose niwe ugomba kuba wabimukorera. Kandi ntabwo yashaka umugore nta nzu afite. Urimo urumva si ibyo bintu byaba bifite sense? Rero agomba no kuba yagira basi n'ahantu muri kino gihe yaba ari mu kazi, nka apartment yaba arimo arabamo ya danger, ahantu heza yaba arimo araba." Umukobwa agatangira atari ko: "Mwembi murimo murarota, ntabwo murimo murarota ku manywa? Mukanguke murebe neza, kuko turacyari ku manywa, murimo murarota." Musaza we yatangiye kuba yahaguruka, agatangira ati: "Niko wanga si yawe, ushaka kuba wavuga ko njye na mama turimo turarota? Ibyo bintu urimo uravuga ni ibiki?" Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Wowe gabanya ubwo bugoryi, reba ukuntu uhagaze urimo uratureba, cyangwa se ukuntu wicaye urimo uratureba." Undi agatangira ati: "Ni icyo utarimo urumva? Ibyo byose ndimo ndakubwira, ibasi so usabye akazi, ibyo byose niwe wakabikoze ni mu mafaranga wakura mu kazi. Ariko ubugoryi ufite wowe, ngo urimo urashaka ko nkugurira inzu, nkakugurira imodoka, mbese nkagushakira n'umugore. Ibyo byose urimo uravuga byasaba ko waba uhembwa nk'60,000 ku kwezi. Rero reka mbe nakubwira ati va ahangaha ugenda." Undi agatangira ati: "Niko wanga si yawe, urakeka ko wambwira gutyo ngewe? Urakeka ko wambwira gutyo?" Ubwo niko yatangiye kuba yamukanga, undi agatangira ati: "Basekirite we, yemwe barinzi, barinzi, imugere hano mutware abashenzi." Umugabo nuko nguko yarebye, abasekirite nabo bahise bahagera. Umukobwa ahita atangira kuba yavuga ati: "Mubakure hano." Undi agatangira ati: "Niko wangasi yawe, ibi ni ibiki urimo urakora? Nta mafaranga uri buduhe? Nta ribi, nta ribi, gusa utegereze, ndakubwiye ngo utegereze. Umunsi ku munsi ugiye kujya umbona, njyewe ugiye kujya umbona umunsi ku munsi. Igira umufungamutwe, reka turebe njye nawe ninde uzatsinda. Igira umufungamutwe hagati yanjye nawe, tuzareba umuntu uzatsinda. Ibyo ngibyo urimo urigira, tuzareba igihe uzabyitwaramo, cyangwa ngo ni inshuro zingahe uzabyitwaramo. Rata mama, ngwino tugende." Ubwo niko yahise afata mama we, ariko aramubwiye ati: "Umunsi ku munsi wowe uzajya umbona, ndagiye ngiye na mama, ariko umunsi ku munsi ujye utwitegura, cyangwa se ujye unyitegura, uzajya umbona, uzajya umbona." Ubwo niko yagiye kubonabona telefoni tayari nyine. Ubwo iminsi nyine niko yagiye yihirika, umukobwa akikomereza akazi n'amasaha yihirika. Ubwo niko nyine amasaha yagiye yihirika cyane. Aho hari uwahageze, ni mushuti we, yatangiye kuba yamubwira ati: "Dore ibi ngibi ni ibyo muri famille yawe bakuzaniye, cyangwa se ibi ngibi ni ibyo muri famille yawe bakuzaniye, ngo niba baramuka batabonye ngo amafaranga ngo uze kuba waryoherwa n'ibya saa sita, kuko ngo baraza kuba bagumye bagushyigikiriza amakuru." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Ariko bariya nabo barimo barakanga ibiki?" Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Ibyo byose nibyo barimo barigira, ariko nta mpamvu yo kugumya bantera ubwoba. Nta kintu na kimwe bankoraho bombi, nta kintu na kimwe bankoraho. Reka, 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 nta kintu na kimwe ubwabo bantwara." Umukobwa we afite ibyizere nyine, ari kuvuga ati: "Nta kintu na kimwe bantwara." Hari ibyo bari bamwoherereje. Ubwo nawe niko yatangiye kuba yabishyikira, avuga ati: "Se ubundi ibi ngibi ni ibiki? Ni ibiki barimo barazana aha ngaha?" Umukobwa niko yamennye hasi itayari, dore havuyemo akaboko imwe aho ngaho. Mu byo bamuzaniye havuyemo akaboko. Umukobwa yatangiye kuba yakifata utyo, idura akaboko niko kavuyemo. Ndagira ngo ndebere itayari, bamuzaniye akaboko mu gihe abandi bagiye kuba barya, we bamuzaniye akaboko. Ibi bintu turabyita ibiki? Ibi bintu turabyita gute? Njye sinabona uko nabivuga. Ariko mbere y'uko dukomeza, reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuri like." Akandi gace ni ku munsi w'ejo, tuzakarebe, muzazinduke tukarebe. Ngenda bakunda cyane, sinabona ibyo nababwira, ariko mbanze nsuhuze iba Barundi b'inshuti zanjye, bamwe tubana umunsi ku munsi, amanywa na nijoro, tukakareba tukakarangiza. Rero na kano reka tugafanya akazi, tugakubite vuba vuba, tukabangura, tugahanyanyaze, ibintu bibe byagenda neza. Ndabizi mu minsi vuba cyangwa se mu minsi mikeya turaba tugasoje. Rero reka mbe nababwira ati: "Tubane mu zindi z'ubutaha. Bye bye."